byahereye ku gitaramo cya Suwejo album launch kuko minister cyo giye yarariyo akano rero kahise kanazamuka cyane nako bahise babaza Bushali ngo waruzi ko waririmbye ministry ahari aravuga ati ministry namubonaga namubonaga uri ministry w'umugore nabonaga andeba cyane kahise ka trending rero abantu baragakurikirana cyane barakohererezanya kuri social media baravuga ngo kuntu Bushali yarashimbogo ntazi ministry nkuru ya uwo bita Bushali Bushali kubituta bine ku mutwe we yagize amahirwe yo kubonana na ministry abantu afite inkota y'umusamurai ngo ni inkota y'umusamurai ubundi Bushido bamwita mwami wa trap Joshua no bita Kasuku Media cyangwa se ni Boskize bamwita Jeskizo wa mipango hey. So iri asabaye yabari abatipe kabaye barabati so I don't think ko ari saga ya atari kubera ko mani ubundi Prophete Joshua ngiye naramufollowing kuri Instagram ngiye kuri X yiwe yego mbona ni umuntu nyine muri kamere za gikongomani ngiye nago na mu blaming muri kamere za gikongomani abami byishimo abarishimo mani ngiye ni nkora n'inkora n'ubukwe ntago azaburamo umukongomani oyumbi agenda zimuhereza aramuhereza abitanga kenshi kugira ngo bibe byinshi bigaragare ko byari byinshi ariko nubundi 200 se ari amaze kumuhereza nono na Prophete Joshua nawe yayisaza na wamuhereza turabashuhuje mwebwe mwese mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu umunsi kuwundi kuri Panda TV show nanone kandi twagarutse muri bya biganiro byacu tubagezaho umunsi kuwundi ibya biganiro byiza kandi mwatweretse ko mukunda turi kumwe na Irene nk'ibisanzwe nkuko bisanzwe duhora tubagezaho ibiganiro byacu Irene amakuru y'iminsi amakuru ni meza cyane amakuru ndashima Imana uko biri kose kuba nkiri muzima byo ni imbaraga z'Imana ntago uko umuntu aba afite wenda amafaranga cyangwa afite ikintu ashobora kubarusha abandi ahubwo yego n'ubuntu n'imbabazi n'urukundo rw'Imana n'ubuntu n'imbabazi n'urukundo rw'Imana uremeza ko ari Imana ikiturinze wowe cyane cyane none se ravuga ko ari yako fise ari mu bantu batabyemera babyirengagiza no kwirengagiza ubusinzi uwo muntu iki umuntu aba yirengagiza njye narababonye benshi abenshi aba yirengagiza okay ndende tugiye kuganira ku makuru y'imyidagaduro nk'ibisanzwe nkuko bisanzwe tugenda tuyaha abantu umunsi kuwundi uyu munsi ibintu nabonye turi buganireho nawe wabibonye nkanje ndumva ngese ko ufite amazimwe menshi ufite amazimwe menshi ariko ari ariko bavuga ariko na mugabo ugira amazimwe nagara amazimwe umugabo iyo yageze amazimwe babyita irindi zina babyita irindi zina ariko ibintu byo amakuru yo ni menshi cyane yagiye avugwa ahantu hagiye hatandukanye haba mu Rwanda haba hanze y'igihugu cyacu gusa byo byaranze no weekend turi kurangiza byo ni byinshi cyane ubwo no kuvuga ngo haci ibyumweru bibiri bonani ibaye munsi wejo rwose cyumweru tuzaba tugikubise kabisa cya kabiri tucyujuje neza rero hari ibiri kuvugwa muri showbiz cyane cyane mu makuru y'imyidagaduro hari ibyavuzwe cyane harimo Bushali wamaze kubonana cyangwa se wagize amahirwe yo kubonana na ministry uwo bita ministry w'urubyiruko akaba ashinzwe na iterambere rya rya muzika nyarwanda cyangwa ibihangano by'abanyarwanda muri Ministre Abdalla utuma twishima utuma twishima Abdalla hari n'ikindi gikorwa byo nibyo tuzakuganiraho hari na saga
yo ku mbuga nkoranyambaga ya ubita iri mihanda iyi mihanda ubita professor irashyushye cyane Prophete Joshua iri musaga za yarikoroje na Prophete Joshua nkuko SPR bivuze ikindi kandi nasaga nandi makuru ari kuvuga nuko mubirwa bya Mombasa ubwo gusezerana mu buryo bwemewe n'amategeko na muyango na kimenye urumva ibintu byabaye danze cyane kugira ngo niho bavuze ngo gira ubukwe muhanzi bana ni saga da niko bimeze ako kano ni sawa cyane abahanzi ni barongore ariko bibe na ku bantu bose ntibibe ku bahanzi gusa kuko ni bya abantu bose babikoze burabya bari byiza nandi kubabwira ngo uyu mwaka azaba ari umwaka wa blessing umwaka w'impindura amatwara bangu yazitirirwa andi mazina yego urumva Kenisol ubu ni umugabo mu buryo bw'amategeko Kenisol arubatse ubu ni umugabo wubatse kimenye nawe yababanaga n'umugore we mu buryo butemewe n'amategeko ariko ubu ngubu kimenye nubwo nyuma y'ubukwe rwose nyuma ya rya joro ryo kuva mu murenge abantu baravuze ati kimenye yaraye nabi cyane ese yigira mu kabari ngo umugore yahise ajya ese yigira mu kabari kwa kundi ngo yambaye neza yahise ahitira mukabari guhostinga rwose bye ntago yegeza bicikaho yaravuze ati niryo joro ngiye guhita mpostinga ariko ngiye nzi n'umutipe umwe wagiye wakoze mariage amaze gukora mariage uwo munsi yakoze mariage icyo gihe Arsenal na Man City byari byakinye nimba ari Man City tambira ko yagiye kwirebera match umuntu w'umugabo ariko urukundo rw'ikipe mana abantu bakunda ikipe ari abafana mu buryo bwa nyabwo bwa hari n'abakunda abagore babo cyane akavuga ati niyo yagenda ndagumugumaho kabisa niyo yamara iryo joro ryose atarangeraho nta kibazo yere nereka tugufite tubangura incamake y'amakuru yacu niyo twabagezagaho n'ubundi turaza tubicacambura tugenda tubicamo tugenda tuvuga kwa ayo makuru tubabwira cyane cyane y'ibyamamare tuba tuvuga reka tuvuge ko The Ben na Nuwicheza Pamela bari mu kwezi kwa buki Mombasa nyuma yuko The Ben agize isabukuru itariki nago nibuka itariki ariko ni mwa kino cyumweru turimo turarangiza bahise bafata rutema ikirere berekeza mu birwa bya Mombasa mu gihugu cya Kenya ni muri Kenya za Mombasa naho muri Kenya nyine bari kurira celebrate honeymoon. The Ben bazi kuryoshya bari abatipe cyane wango The Ben ava muri honeymoon kintu gikurikiraho nuko The Ben ava muri honeymoon azahita aza hano ari deal ari gukina izo kwamamaza yego aze mu buryo bw'akazi bwo kwamamaza nibamara kugira kwamamaza na nicyo gibaza bategereje visa ya Yucheza Pamela visa bajyana hanze nyuma bagiye kwiturira muri Amerika bagiye guhita bibera muri Amerika aba papa bameze neza cyane ni muri urwo rwego rero bagiye muri honeymoon bazava muri honeymoon bahita ba deal The Ben azahita akina y'ubucuruzi cyangwa se ahita abona deal yo kwamamaza iyo kampani ntago tuyizi bazahita bayikora nibamara kuyikora baba bategereje n'uburyo abona ibyangombwa bimwemerera gutura mu gihugu cya Amerika cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni sawa cyane rwose kwamamaza hari umujama witwa Kenisol nawe tumugarutseho nawe ejo bundi yabonye deal ari kampani imwe yasinyishije Kenisol ubwo Kenisol afite shwa mana y'umuntu abaye umugabo wagira amahirwe ngo y'umuntu yabaye umugabo burya n'amahirwe ngo biragendana cyane Kenisol ubu ni brand ambassador wa Infinix ya it's kampani ya telefone yitwa Infinix ni kampani z'abashinwa ariko ziri mu buryo bwo no kuvuga mu buryo bwo kwamamaza ni brand ambassador rero wa Infinix urumva iyo umuntu abaye umugabo hari na byinshi bihinduka amahirwe agenda musanga cyane wavugaga kuri The Ben na Kenisol bigendanye reka twirukanke duhite tujya kuri
ku nkuru ya uwo bita Bushali. Bushali kubituta bine ku mutwe we yagize amahirwe yo kubonana na ministre. Akantu afite inkota y'umusamurai. Ngo ni inkota y'umusamurai. Ubundi Bushido bamwita umwami, umwami wa trap, umwami wa trap. Ubundi bakongera bakamwita umwana w'umusamurai. Umwana w'umusamurai. Ngenda ni inkota y'umusamurai. Ibyo bintu byavuye he? Urabona muri si hari amarushanwa yabaye muri 2023. Nimba ari iwacu muzika ntago iwacu na muzika. Nibwo Bushido yagiye kuri stage yambariye akantu nyine nk'inkonje. Kuko minister cyo giye yarariyo. Akano rero kahise kanazamuka cyane nako bahise babaza Bushali ngo waruzi ko waririmbye ministri ahari. Aravuga ati ministri namubonaga, namubonaga uri ministri w'umugore nabonaga andeba cyane. Kahise ka trendinga rero abantu baragakurikirana cyane barakohererezanya kuri social media. Uravuga ngo ukuntu Bushali yarashe imbogo ntazi ministri w'urubyiruko umuco na siporo ari nawe ushinzwe muzika bira trendinga rero bivaho ari nabwo ministri yabimenye amenya ko uwo muntu atamuzi kandi ashinzwe ibyo akora nabishinzwe nako bahise bavuga ati uwo muntu yahise asaba ko bamuhuza na Bushali arabisaba ejo rero ni uyu munsi byabaye n'ejo ndumva ejo ejo kwa gatanu ejo kwa gatanu nibwo byabaye mu masaha ya saa tanu nibwo Bushali rero yasuye minister ushinzwe urubyiruko n'umuco na siporo hakiyongeraho no gukurikirana inyungu z'abahanzi bamwita Abdallah utuma twishima yego babonanye gutyo rero Bushali yarayishimye cyane bigaragara ko kabisa kubonana na ministre byamushimishije cyane kandi koko byari ingenzi kuba ubonanye na ministre uri nk'umuhanzi ari unashinzwe iterambere ry'umuziki wawe byari ingenzi cyane yarishimye cyane byari ibintu byiza cyane kubera ko mvuga ko guhurana na ministre ni ibintu byiza cyane yego kubera ko na president wacu president wa Republika wa Excellence Paul Kagame muri Move Africa yahuye n'abahanzi bakamwifotorezaho akabasuhuza byari byiza cyane naho mu ishyiga rero rya muzika rero hari indi shyiga riri aho ngaho rikomeye cyane ryo kuwo abaminisitiri bahura n'abahanzi bagenda babuganira nabo mu iterambere ry'umuziki wabo hari indi saga rero iri ku mikuru ino mihanda yacu irasaga noneho yarikoroshe saga yo bita Prophete Joshua no bita Kasuku Media cyangwa se ni Boskize bamwita Jeskizo wa Mipanga so iri asabaye yabari abatipe kabaye barabatipe so I don't think ko ari saga ya atari kubera ko mani ubundi Prophet Joshua ngiye naramufollowinge kuri Instagram ngiye kuri X yiwe yego mbona ni umuntu nyine muri kamere za gikongomani ngiye ntago namu blaming muri kamere za gikongomani habamo ibyishimo abarishimo mani ngiyewe ni nkora n'ubukwe ntago azaburamo umukongomani oya familia yanjye yose iba muri Congo yego sibyo ariko harimo akantu nyine k'igikongomani nako karimo urumva umuntu wabaye muri Congo n'akantu k'igikongomani kagomba kuba arimo ariko reka mbwire ikintu kimwe abakongomani bari très différent n'abanyarwanda cyangwa se na n'ibihugu duturanye umuntu w'umukongomani iyo agiye kugwereza impano mani nimba nakuzaniye mu Chikopa yego ndakuzaniye ndazanye itwaye gutya mu kukarubanda yerekana itandukanye n'ibyo twebwe abanyarwanda n'abandi bose wenda twebwe n'abanyarwanda mani arazaga covering something akayi coveringa kamera nkaho ari yawe nyine nta wundi muntu ugomba kuyimenya nta wundi ibyo rero ni ibintu bibi rero abakongomani nimba yishimye aguhereza ikibereka arabyerekana ibintu byo agiye kuguha nge ntago na blaming kuba Professor Joshua yafashe emilio cyangwa de milio akazihe umuvuga butumwa niyo mpamvu ryo zina ryo nge nakurikiye nani yiwe naramufollowinze
Professor Joshua ntabwo ari umuvuga butumwa. Ivuga butumwa ryiwe riri mu gutanga. No gutanga. Yego yaravuze ngo ntago azigera ashinga idini hano mu Rwanda n'umunsi wa rimwe. Nose Prophete ajya mu kabari. Ajya mu kabari ajya muri massage. Akamanura akamanura Henken umva nange Henken Henken iguri igihumbi se nyagasani akamanura Hennessy za Hennessy amarura byose ari nywe label akamanura hai akinywe mane ntanzo gatanywa ejo bundi nakurikiye live kuri Instagram yari kumwe na Dumba ngo yabaye ninjoro ariko mane yaremeye umukobwa amukubita 50,000 man kuri live kuri Instagram batanaziranye arimira abantu benshi bagiye batandukanye Prophete Joshua ahari abatanga amafaranga so njewe nago na blaming abari abantu bari kuvuga ngo nimba koko ubundi Jeskizo wa mpango cyangwa umwami w'abagore avuga ko ngo Prophete Joshua ari umuteka cyangwa se scammer umuskama abaskama n'abantu nyine baba bari kuvuga kugira ngo abantu bamenyekane bashaka kwimenyekanisha so njewe ntago mbi blaminga ntago blaminga ibyuriya mugabo buri wese nimba ari umunyarwanda nimba ari umukongomani we n'umukongomani ari kuvuga ko afite umugore w'umunyarwanda ari nahakura ikinyarwanda avuga umugore mwigisha ikinyarwanda avuga ngo niwe gikomoraho bityo rero atuye mu Rwanda ni naho afite umuryango abana be urumva bavuga ikinyarwanda neza kuhera ko bafite mama wawe w'umunyarwanda naho batuye urumva ko banavuga ko nubundi afite inkomoko umunyarwanda kazi afite uriya mugabo amurusha gutanga no kuvuga ngo umugore we na waratanga cyane aratanga gamutse nimba ari umuheza nkuko nabivuze nimba ari kuguhereza araguhereza akaguhereza nyine ukishima ntago tumeze ntago bameze nk'abanyarwanda nimba aguhaye ibintu azanye kuguha cyangwa siyo mpana guhaye biza bikavarinze ushobora kwizera ko wenda umuntu w'umunyarwanda aguhaye impano muri mariage aguhaye agiye bapfuki igikarito kingana gutyo umusozi ashizemo utuntu duki cyane ashizemo wenda buse navuga nk'iki wenda ashyo cafetiere no wowe ukibwira mu mpano aguhaye ukibwira ko yaguhayemo ibintu ikintu kinini kandi gihenze ariko umukongomani nimba ari cafetiere araza yitwaye gutya ayigaragaze niye guhaye nyine kubwo ubushobozi bwanjye bukeya nabonye cafetiere y'ibihumbi 10 ndayiguhaye gasuku medi uriya n'umunyenzara n'umunyenzara agenda avuga iyo ufite icyo kurya mane nta magambo menshi ubufite gasuku medi ahubwo yirirwa ashaka ibyo avuga akavuga kugira ngo abone ayo mafaranga njyewe rero sindi umwe w'ubwo buryo njyewe ndi wa muntu ufite amafaranga yanjye iyo mfite icyo kurya ndarya bakampa wabari inyama zawe wayugize ute wanyweye wanyweye akantu kawe ukirirwa ujya gusakuza turiya mugabo afite amagambo menshi wowe sinamuzi yaranahakanye ngo simuzi sinamuzi uwo muntu sinshaka no kumumenya kuko ni umunyamagambo avuga amagambo menshi bityo rero ni umushonji umushonji yirirwa avuga niyo mpamvu avuga mbo ariko njyewe ndi kubona bashaka bari abantu bakoresha bari aba influencer kuri social media ndi kubona muri no 2024 ari byo bintu bashaka gupromoting aba influencer kugera nabo bagire icyo bageraho bagire icyo bageraho cyangwa bamenyekane njyewe nubwo wenda ntazi Professor Joshua namumenye ejo bundi ariko nshobora kuba account yiwe ya Instagram ishobora kuba yazamutse more and more iri kuzamuka cyane abantu bagira barabibona cyane abari kugenda yiterera amafaranga abayabara ahantu hose aho yicaye hose abari mu mafaranga so twagana ku musozo rero w'iki kiganiro tugisoreza aha aha twavuze byinshi twababwiye byinshi rero rene reka dusoreza aha aya katureka guse saga ya kazungu se kazungu se kazungu kazungu wafunzwe w'umwicanye aya tuzayigarukaho rubanza rwarafunzwe rwarasubitswe rwarasubitswe tuzabigarukaho rwongeye gusubukurwa tubirambure tuvuge naho bigeze rene reka dusoze reka tujye ku musozo dushimira abantu mwese mudukunda kandi mubashimira cyane twizere ko mumeze neza cyane kandi ko
mukomeza gukora subscribe kuri channel yacu ya YouTube munyumereka kino kiganiro kirangira barimo amakuru menshi mujye mudukurikira muturebe uraza kubona utuntu tutu video turi kugenda duciga ducigamo dutrendinga tureba mujye mureka nyaboneka abantu badukurike muri hanze mujye mureka ko publicity gacemo niyo nyungu yacu Ad tuzemo AdSense bazireke zitambuke ntibirukanse ntibirukanse tunyungu tuzemo natwe dukore dufite ako kantu Irene urakoze cyane ndagushimiye kandi mbikoye ku mutima SP thank you ariko hano ni murugo hano ni murugo.